Louis no mutinde no ariko siba musore wenyine sibyo umva mbabwira nge mfite ikibazo gahanenye amazi bisibi umuntu ku telefone oya we oya oya sija kumva ibyo bintu mu matwi yanjye aga everything nubwo haba habura amasaha twakora ubuko ntabwo ko ngifitanye na Louis Louis die Seriously? No kunsomuranzo muvuye ku kazi. I love you too. Hey honey. I love you. Hey honey. Oh Jesus. I'm pregnant. Yeah. Ubundi twite. Umeze neza. Uracyavugana n'uruzi. Ati oh yarindira se. Kandi kini giye nite gukora ibintu byose bishoboka ariko ngo umutima wongera nkawe ugarukije. Muri iki ngo umugore ushaka umugore. Kana fashe cyemezo cyuko kandi si ukugira ngo udaseba si ukugira oya wabyemera